السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. وبعد دشيمير الله سبحانه وتعالى مرينا بري إيمان من دوسينغا دسابيريني هو محمد صلى الله عليه وسلم كما هو رنمي جشب جيمان جام ساكارو هذه ابن تقوان دي تكولي ستاتي تيانغو سيكوي كوركوتر واتر واتساب نيماري كون عبجيتا ويندا مبرجو جينيان ديكو ariko nabyanditse nk'inama natangaga ku bantu bashatse byumvikane izi ni inama z'abantu babana umugabo n'umugore. Alhamdulillah nabonye byubatse benshi cyane bitewe na komateri nagiye nakira mu bintu mposta kuri stati yanjye ya WhatsApp. Navuga ko uyu mwaka ari byo bya mbere bigize komateri nyinshi cyane zo gushima no kubikonda cyane niko nabyita. Bituma mvuga nti reka nitegereze comments z'abayisilamu bagiye bandika, muri zo harimo n'abanditse ati Sheikh dutegurire audio y'ibi bintu kuko wenda ibi byasitati bimara amasaha 28 atari ko udukuteguriye audio twayibika tukaza tunayumva eba n'igihe kirekire. Niyo mpamvu rero mpisemo gufata rino somo iminota 10 cyangwa mike ishoboka inshallah. Hari ibintu 18 nanditse kuri stati yanjye mu ijoro ryashize twarimo. Ibintu 18 ni ibintu byagufasha kuvugurura urukundo. Bayisilamu, urukundo rumeze nk'amazi. Urabona amazi iyo ateretse ahantu cyangwa se amazi yari ahantu akamara igihe kirekire cyane, nta muntu yakandagiramo, nta muntu yanyeganyeza, nta muntu ugira iki, aranuka agahindura ibintu bigera kuri bitatu. Ahindura impumuro uburyo ahumura, aratangira kunuka. Agahindura ibara n'uburyo asa, ashobora kuba yahindura ibara ryayo, agahindura yewe n'uburyohe. Wakadhalika urukundo iyo umuntu igihe cyose ataruvugurura uko ukunda mwabanye ari bya bindi nta gishya, rimwe na rimwe birasaza bigahinduka nk'amazi, akaba aricyo cyagiye utangira kubona urukundo rugenda rushira ruyoyoka nk'isabune ukibaza ati ariko se uyu muntu ko nari muzi ko yari babyita ngo ni so romantic, ko yari ari romantic cyane byarangiye bite. Abenshi bakunze yani yuani min hadhi al-ishkal au min hadhi al-mashakil, abenshi bakunze kugira iki kibazo cyane aho bavuga bati atari ko rekareka namwe bana buryo urukundo ni imbere yo kubana y'abantu babanye ngo bigenda bishira. Iziro ni nzira zagufasha kuvugurura ibintu byose bitavuguruwe birashira ntibazakubeshye, ariko hagomba kuba icyo bita creativity, creativity and innovation. Navuga ngo habeho ibitekerezo bishya, habeho no kubishyira mu ngiro kuko nibyo bituma rwa rukundo rukomeza kuba rwiza. Urugero rworoshye cyane, intumwa y'Imana sallallahu alayhi wasallam ntabwo yigize ipfira mu ntambara jihad, reka reka, ntabwo yigize ipfira kuri mimbari iri kwigisha, reka reka, ntabwo yigize apfira ahana hari hose twe tuvuga ngo urugero mu mawayiza mu kurwanirira idini mu kugira icyo ya yapfuye yegamye mu gituza cy'umugore we mu Aisha radiyallahu anha. Aisha radiyallahu anha we aratwibwira ngo mata baina haqinati wa zaqinati, subhanallah. Nuvuga ngo mtume sallallahu alayhi wasallam yapfuye yegamye mu gituza cya Aisha, usanga ni hagati y'amabereye umutwe we uri hano hejuru ku gice cya Aisha hafi ukumbese ku ijosi rye. Ese hari uru rupfu ruraguhiye inyigisho, urupfu ubwarwo yapfuye harimo inyigisho z'urukundo yakundaga abagore be. Kuba ngiye kuba atamukunda ntabwo ari gupfa mwegamyeho kuriya, ni uburyo bwiza burenze. Na mbere yuko apfa muri hadith hinjiye Abdurrahman, Abdurrahman yari musaza wa Aisha, bose bari abana ba Abubakar Siddiq radiyallahu anhum, imana ibishimire bose. Afite siwak yani yastannu bihi muri hadith, afite umuswake ari koza mu kanwa. Intumwa y'Imana imubonye fa abaddahu, intumwa y'Imana rasulullah sallallahu alayhi wasallam basara, intumwa y'Imana yakubise amaso wa muswake mu bintu mtume yakundaga harimo n'umuswake. Irangije ihita yerekana ikimenyetso ati mumpereze uriya muswake nanjye ndashaka kuwukoresha. Aisha aratubwira ngo nabanje kuwufata ndawutosa, fa akhadhtuhu fa qadimtuhu fa tayyabtuhu thumma rafa'tuhu ila rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, narawufashe mbanza kuwa nawushyira mu kanwa kanjye ndawukanja kanje kujya worohe birumvikana cyari giti. Wibaze mu kanwa ka Aisha mu macandwe ye, arangije abona kuba yahereza mutume ngo yoze mu kanwa ke, subhanallah. Ibi ni urukundo, ibi ni urukundo bisane ngo mutume uru rukundo yapfuye akunda abagore be. Byagenze bite
aha rero ngwino sa sutega amatwi ntarindi banga no kuvugurura icya mbere nanditse mukunde nuvango mukunde cyane kugeza ubwo bibonye umugore wawe warukwiye kumwereka ko mukunda ukunda warukwiye kumukunda akabibona abagabo benshi hari igihe usanga baba shy cyangwa se bakagira isoni zo kuba yakwerekana ko akunda we mwereke ko umukunda ugira ibimenyetso ugaragaza ko umukunda kandi bigaragara nawe mugore gutyo intumwa y'Imana sallallahu alayhi wasallam baramubaje ngo ninde ukunda mu bagore bawe wallahi ntabwo yasubije ntabwo nubwo yabanje kuvuga ngo uwo nkunda ni yaravuze Aisha subhanallah nuruhe rukundo rwapanze muri mutume yakunze Aisha kugeza ubwo bakimubaza ikibazo nta n'ikindi yavuze yavuze izina gusa la ilaha illallah ahari misomo ikomeye abagabo tugomba kwiga mukunde kugeza ubwo utazatinya no kuba wavuga ukunda ninde abenshi hari igihe bahisha rimwe na rimwe ugasanga ari kubera amanyanga atuma ahisha adashaka kumeko wakunda bamumenya ukunda wari ukwiye kumukunda kugeza ubwo hari ibimenyetso ugaragaza yuko umukunda nawe ubwo akabibona niyo mpamvu abamenyi ba ilmu nafsi psychology bavuga ngo umwana wawe nakubaza ngo papa urankunda uzamenye ko utamukunda kuko ubundi iyo umukunda nta nubwo yanabikubaza wakadhalika umugore wawe mukunde kugeza ubwo uwe avuga ati umugabo wanjye arankunda niyo atanabivuga mu mutima we byirirwemo nawe wala aksu sahih nawe mugore kunda umugabo wawe kugeza ubwo avuga ati umugore wanjye arankunda icya kabiri twanditse ni ukwicarana nawe mukiya plan ntabwo gukunda bigomba kurangirira mu buriri gusa mu makosa abantu bakora usanga ari amagambo gusaganisha mu buriri basi biriya ghariza tunjinsiya nibyo koko umubiri urakenera no mu byubaka urugo harimo kiriya gikorwa cyo mu buriri wenda tuzanagiye wenda isomo bizinila ariko ntabwo ari akakanya inshallah dutegure wenda ibyabyo nibi bibanziriza mu kugitegura mu byubaka urugo harimo kiriya gikorwa cyo mu buriri nam ariko nanone ntabwo urugo aricyo rushingiraho gusa ihi gihe n'umugore mwicare hasi muvuga ariko ubundi turashaka kugera kuki nari ndi muri Amerika umwaka ushize mu bintu nize abantu twaganiriye mu mijyi yaho twagiyemo harimo umuntu twageze ahantu hitwa Houston tubona abantu bitwa aba homeless ni abantu batagira aho kuba bibera mu muhanda nkuko mu Rwanda tuvuga mayibobo ariko mayibobo zahariye zitandukanye n'izi wacu kuko izahariye ntago ziba zifite inzara nk'ibyo wacu wenda ngo barashaka umugurira ikindazi oya we usanga mayibobo yahariye ashaka umuha idorari rimwe akagurura umujyi twabonye abakobwa ba Ethiopia beza ariko disi batagira aho kuba narabaje nti bano bantu bazize iki kugira ngo birukanwe babe mu mihanda ikintu bazize ni ikintu kimwe kuba muri ya migabane yateye imbere ugomba kurangwa no kwibaza ibintu bitatu iyo ibyo bintu bitatu utabitekereje birangira urangiye nabi navuye he ndi he ndashaka kugera kuki iyo ibyo bitatu bitari mu mutwe nta nicyo wagera wari ni nacyo cyatumye bariya bajya mu mihanda limaza kubera iki kubera yuko hari ibyo bishe byatumye bakurwa ikarte yo gukora ikarte y'iki buri kimwe cyose mpaka badashobora no kugira inzoba bamo ukorona urukundo ugomba gutekereza ngo twavuye he turi he turashaka kugera kuki icarana n'uwawe muvuge muti nyuma y'imyaka 10 turashaka kuba tugeze kuri iki kintu nyuma y'imyaka 10 tube tugeze aha niba ari agafaranga mukorera gake gake murye munaziga mu rugero nubwo umuyisilamu agomba kuba ku isi nk'utayirarikiye nk'utayikunze ariko nanone ntabwo ubuyisilamu butubuza gutekereza walidhalika yusufu alayhi salatu wassalam arota sorry umwami ku gihe cya yusufu arota saba bakaratin simanin yakulna saban ijaf nuvuga ngo yarose yakuluhunna saban ijaf nuvuga ngo arota wa mwami akabona hari inka zigera kuri zirindwi zinamutse cyane zamize inka zibyibushye zirindwi ni inzozi umwami yabonye yashatse uwazimusobanurira ndihuta wenda ntabwo nabijyamo n'ibirebire biraza kurangira Yusufu abasobanuriye yarababwiye ngo icyo ni ikimenyetso cy'uko hari imyaka irindwi izabaho mubone fihi yughathu nnasu fihi yasirun abantu bakire babone ubukire abantu babone imvura abantu babone basarure hari n'indi izaza imyaka ijaf izaba ari imyaka y'inzara arabye tibanga ntarindi ya myaka y'ubutunzi kubera ko ari izabanza irindwi muzahunike muhunike ntimukajye muryango mu bimare hanyuma no kugira ngo ibyo mwahunitse bizabafashe mu yindi myaka irindwi iki y'ubukene izaza ahari naho abamenyi mu byo bita economics
mubijena yina ilmu l'iqtisad basanga Qur'ani nta kintu yasize kugizwe yatweretse icyo bita management cyangwa se ibyo bita finance. Finance ya mbere ni muri suratu Yusuf wallahi. Wibaze iki kintu baIslam. Ntabwo kuraka abantu dufite asnaf dufite ibice bitandukanye. Hari wa muntu we iyabonye amafaranga yarya yose akarangira. Pe ukamubona ukabona na ne'met ariko wamubaza niba hari cyo yizigamiye ntacyo. Hari n'undi muntu wiyima pe ariko ibyo nabyo namakosa. Hari n'undi muntu urya kanazigama wahaza huwa alwasatiyya iki nicyo bita wasatiyya ninacyo uislamu buduhamagarira alladhina idha anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu wa kana bayna dhalika qawama baislamu rero icarana n'ukunda muvuge muti turashaka kugera kuki nyuma y'imyaka 5 twihe programme iyo umuntu abayeho mu buzima bw'isi nta gahunda y'icyo ashaka kugeraho arangira nabi natwe dukora da'wa iyo mfashe igitabo nkaba ngiye kwigisha ndavuga nti iki gitabo nzakigisha igihe kingana gutya kugira ngo kino gihe kizarangire nkirangije nuko ku munsi ngomba gutanga amasomo aya naya cyangwa mu cyumweru aya naya iyo nta plan mu buzima ntacyo ushobora kugeraho cyarana n'ukunda ntaga ibitekerezo by'urugo birangirira mu kuryama gusa nanone no kwiyubaka ejo abana bacu bazabaho bate nibyo koko risk y'umuntu kumana ibyo turabizi kadari ariko nanone dufite ubwenge ntabwo ari gusesagura ntabwo ari ugutekereza no gutekereza aho mushaka kugera ejo hanyu i'mal li dunyaka ka annaka ta'ishu abada kore risi yawe nkaho uzayiba ubuziraherezo wa'mal li akhiratika ka annaka tamutu gadan unakorera imperuka yawe nkaho ejo uzapfa urumva ariko ubuyisilamu kore risi nkaho utazayivaho unakorera imperuka nkaho ejo uzayitupfa ndavuga ngo ntabwo isi nayo yibagirwa niyo mpamvu muri iyi ivuga ngo rabbana atina fi dunya ubanza gusaba ibyiza ku isi nonese kuki udatangira kumeruka imeruka irahari ariko izaza hari icyo uriho aka kanya iyo ugitunganyije neza nibwo n'ejo bigenda neza niyo ugitunganyije nabi n'ejo bikubana bibi ukunda mwicare mukore plan niki mushaka kugeraho ikindi navuzeho muri ariya magambo nanditse kuri stati koresha amahirwe y'ahantu hatandatu ahantu hatandatu cyo navuze gusabira urugo rwawe abantu benshi barakundana bakabana umugabo n'umugore ariko nta mwanya umwe abyafataho gusabira urugo rwe k'Imana yarukomeza bangahe mu babareba ntibifuze ko muramba bangahe mu babareba bafite amaso arwaye y'amashyari hari ikijisho bita ayinul hasid ikijisho cy'umunyeshyari intumwa y'Imana muri hadithi iravuga ngo al ayinu haqqun ikijisho ni ukuri umuntu w'umunyeshyari ashobora kukureba akakwica akakurangiza ibijisho ni ukuri birahari kugiye cya Abu Hanifa hari umugore warebaga abana bagapfa kubera ikijisho cye akareba n'umurimo ukazongera kwanga kwera ntuzongere no kwera n'umunsi n'umwe kugeza ubwo bajyaga batanga igihano cy'abantu nkabo kubafunga muri gereza ubundi mu bihugu bya Kisilamu muri sheria hari ibyo bita ta'zir ta'dib kuba bashaka kugushyiraho ta'zir na haddi yari isanzwe hari nk'igihano umuyobozi w'abayisilamu agashyiraho igihano cy'umuntu nk'uwuzwiho yuko yarebye umurimo upfa uzi yuko agize ute nk'umuntu nk'uwo yuko afungwa abantu nkabo barahari bareba imibanire yanjye ntibayishimira mu nijoro babifuriza ibibi hakenewe ko musabira urugo rwanyu mwifashishije amahirwe y'ahantu hatandatu idubiza subizwe inyuma aha mbere ni igihe imvura iri kugwa mukoresha amahirwe imvura igihe iri kugwa musabira urugo rwanyu aha kabiri ni igihe hagati ya adhana na iqama intumwa y'Imana muri hadithi iravuga ngo ad-du'a bayna al-adhan wal iqama la yuraddu idu isabye hagati ya adhana na iqama ntabwo isubizwe inyuma mukoresha ayo mahirwe cyagiye batuye adhana batarakora iqama batarakina iswala musabira urugo rwanyu ikindi gihe ni kwijuma ku mugoroba habura isaha imwe ngo izuba rirenge intumwa y'Imana itubwira ko ku munsi w'ijuma hari isaha idu idasubizwa inyuma niyo yiyongiyo habura isaha ngo izuba rirenge musabira urugo rwanyu musabira urugo rwanyu ikindi gihe ni igihe mwasibye mufunge sunna yo kwambera urugero niyo mwafunga umunsi wa sunna umwe gusa mu kwezi hanyuma nimujya gusiburuka musabira urugo rwanyu iduwa y'uwasibye igihe agiye gusiburuka nisubizwe inyuma nkuko muri hadithi birimo musabira urugo rwanyu rero muri ibi bihe bigiye bitandukanye ikindi gihe n'igihe uri kuri sujud hariya n'ahantu iduwa igira imbaraga cyane uri gusari sabira urugo rwawe umugabo asabira urugo n'umugore asabira urugo ikindi gihe n'igihe mumaze gukora tashahud tahiyatu umaze gusari wamaze gusabira mutume wamaze kwikinga ku mana kurinda bya bintu bine hanyuma asabira urugo rwawe utaratora salamu ibyo ni ibihe bitandatu twabwiye iduwa izasubizwa inyuma ذكر ذلك ابن القيم رحمه الله في الداء والدواء ابن القيم جتابه الداء والدواء ني جتابه يسنغو uburwayi numuti cyo gitabo yavuzemo ibyo bihe bitandatu idu idasubizwa inyuma
الجواب الكافي لمن سأل عن الدواء الشافي وندي نيو أصل يريزنا الجيتو يا رب ندونا نيجي شجي من هنا يسريتا تغستوزاكم إن شاء الله. وصلى الله وسلم على نبينا محمد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.